radiyo ishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 18 Ukuboza umwaka wa 2017, tukaba dufite saa 10 z'amanywa n'iminota 8 isaha ya Washington DC, saa 4 z'ijoro n'iminota 8 isaha ya Paris n'ahandi mu Burayi bwo hagati, tukajya na saa 5 z'ijoro n'iminota 8 isaha ya Kigali ndetse na Helsinki. Ikiganiro twabateguriye uno munsi gifite ino nyito: ANC iri muri kongere nyayo mu gihe FPR irangije yayo y'abaringa. Mu gihe rero ANC iri muri kongere nyayo, FPR yo irangije yongeye guhamya ko ari ishyaka ry'abidiye. Nkuko rero mwabibonye mu ncamake ku rubuga rwacu, turagira tuti ishyaka ANC riri muri kongere ryatangiye tariki ya 16 Ukuboza mwaka wa 2017 nyuma y'impaka zikariye n'isubikwa ry'amatora. Utorewe kuba perezida wa ANC yamenyekanye uno munsi ni bwana Cyril Ramaphosa, akaba yatsinze ku majwi atari menshi madamu Nkosana Dlamini-Zuma. Ku bakongresiste bakabaga 4,800 hafi aho ngaho, yamurusha amajwi gusa niba nabaze neza agera ku 179. Akaba rero bikaba nk'uko biteganyijwe, uwo watowe Cyril Ramaphosa yawatowe nk'umuyobozi wa ANC, afite amahirwe yo kuzasimbura Jacob Zuma ku mwanya wa perezida wa Afurika y'Epfo umwaka utaha mu matora za umwaka utaha wa 2019. Muri icyo gihe FPR-DMA yo irangije kongere yayo, icyo yita kongere yabaye hagati y'itariki ya 14 n'itariki ya 16. Mu gihe nk'uko mwabyumvise, mu gihe nyine FPR yari irangije iyo kongere, FPR-DMA yari irangije iyo kongere ku wa gatandatu tariki ya 16 muri ino weekend, nibwo iyo muri Afurika y'Epfo yari itangiye. N'ikiro cyasigaye mu mitwe y'abantu benshi muri iyo kongere, mu cyiswe iyo kongere cya FPR-DMA. Hari byinshi, hari ugushinyagurira abafungwa birumvikana, ariko uno munsi icyo turi bwibandeho cyane cyane ni nkaho Kagame, perezida wa FPR Inkotanyi, akaba na perezida w'u Rwanda washimuse u Rwanda nyine mu bintu by'uburiganya bidasiba. Uwo perezida rero yiyamye abakada imvugo basanga yo kuvuga ko isi yose ngo igomba kwigira ku Rwanda. Ubundi n'imvugo we yateye rwose barayikwiza, ariko ejo bundi ku buryo butunguranye ati ndabiyamye, narambiwe mvugo yanyu kuvuga ko abantu baza kwigira ku Rwanda kandi dufite ibibazo bitagira ingano. Abo bakada rero bakirije nyine ibyo bintu, nyine uwo munabi we, uwo mwanduranyo we bawakirije amashyi. Bucya barangiza kongere bamutorera gukomeza kuyobora ishyaka, kuko ngo cyari n'igihe cyo kugira ngo nyine batore ugomba gukomeza kuyobora ishyaka. Ibyabaye rero muri ANC nako n'ibyabaye muri FPR-DMA n'ibyabaye muri ANC, byose byitwa kongere. Hariho yewe no gutora uzayobora ugomba guhita ayobora ishyaka. Ariko rero uburyo si bumwe. Bihuriye he? Hari ababona ko ngo ibyo mu Rwanda ari byiza, turaza kubibona. Hari article nyine ya FPR-DMA ibivuga, ndetse no igeranya ANC na FPR irahari. Turaza kuyirebaho gatoya turebe ukuntu abantu nyine badakorwa n'isoni iyo bagereranya bitagereranywa. Ikindi cyo nuko nyine muri ANC ni muri demokarasi, igihugu cya Afurika y'Epfo nacyo cyavuye mu butegetsi bubi cyane bwa apartheid 1994, kimwe nk'uko FPR nayo yatangiye 1994 nayo ihiritse ubutegetsi nabwo bwari bunarangije bukoze jenoside n'ubundi bwicanyi, uretse ko na FPR yari yabukoze. FPR rero muri 1994 niho mu by'ukuri bavuga ko yatangiriye hamwe n'iyo ANC, ariko hamwe ni demokarasi nuva muri Afurika y'Epfo. Mu Rwanda ho ni igitugu rwose giteye ishozi, kimeze nk'icyo muri Korea y'Amajyaruguru. Benshi rwose bageranye badakabya na Korea y'Amajyaruguru. Muri kino kiganiro aho tugiye kureba
ibyo bihugu byombi n'ayo mashyaka yombi ari ku butegetsi. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ndabashuje inshuti za radiyo Ishakwe. Muri kumwe kandi na bwana Sixbert Musangamfura, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe RFM, akaba n'umunyamabanga mukuru waryo. Muvandimwe Sixbert, niwe nyumva, nagira ngo ufate mikoro usuze inshuti za radiyo Ishakwe, noneho dutangire kino kiganiro tureba ukuntu muri no weekend habaye kongere z'amashyaka abiri yo mu bihugu bizwi. Kimwe ni kinini cyane, ni igihugu kizwi cyane, ikindi ni gito cyane ariko kirazwi kubera amahano yacyo. Izo kongere rero zihuriye nibyo tugiye kureba. Sixbert, ijambo ryawe. Mbanje kubasuhuza bwana Joseph Ngarambe, muranyumva neza? Mwifashe mutavuga. Muranyumva neza? Ndakumva neza rwose. Mbanje kubasuhuza kandi bashimira nyine ko mwabonye umwanya ko dukora kino kiganiro, tunaganire ku bibazo nk'ibyo bijyanye n'amakuru ya vuba vuba. Izi kongere zombi ziriho zirangiye cyangwa se zirangiye, zibera mu bihugu bibiri bya Afurika, kimwe n'u Rwanda, ikindi na Afurika y'Epfo. Noneho nyine tukabyunguranaho ibitekerezo, tukareba aho bihuriye, aho bitaniye, bityo tukagira isesengura tugeza ku bakurikira iyi radiyo yacu. Nsuhuje kandi abanyarwanda bose bumva iyi radiyo, nsuhuje by'umwihariko abanyarwanda baharanira guhindura ibintu mu Rwanda, abanyarwanda bemeye guhaguruka kugira ngo bakore uko bashoboye duhindura ibintu mu gihugu cyacu, maze haze ubutegetsi cyangwa hajyeho ubutegetsi burengera abanyarwanda bose, butabavanguye kandi budatuma bamwe mu bana b'u Rwanda bahera ishyanga. Nsuhuje n'abandi bose bo mu karere bumva ururimi rwacu, cyangwa se n'abumva ibyo tuvuga babanje kubisesengura nako kubisemura mu ndimi bashobora kumva, bose ndabasuhuje. Urakoze cyane. Wenda mbere yo kugira ngo utangire, reka nasezeranije abatwumva kureba imibonere ya FPRDMI mu kinyamakuru cyayo. Ubundi singikunda gisoma mfutse izuru nifuza izuba, ariko ugomba kunyine ni ibibi by'igihugu nabyo ugomba kubireba uko bisa. Ikinyamakuru cyitwa Rushyashya Kangura nyine y'ingoma y'ubu ngubu, nacyo cyagereranyije mu by'ukuri bitagereranywa ku kanze gasome ku itariki ya 16 wa gatandatu nyine kongere ya ANC yari itangiye mu gihe ya ingirwa kongere ya FPR yari irangije. Reka rero gato nsome iyi article ya Rushyashya wumve iryo gereranya risekeje ribabaje nyine. Iriya ndirimbo ya Byumva Uhore rwose yavuze ati Rwanda baraheraga kera usigaranye nyine abantu bameze gutyo, ngo ufite intiti ariko ubanza utazizi rwose. Ahangaha reka urebe nk'iyi ntiti. Ubundi yajyaga yandika neza ni uwitwa Kazimiri Kayumba, niyo wanditse ino article. ariko kumva ibintu yanditse, abantu bambwiye ko ari umukada wa kera rwose wa FPR. Kera yajyaga yandika n'ibintu biri critique rwose, ndabyibuka mu myaka za 90 yajyaga anyaruka rwose akandika ibintu biri critique ubona birimo kunenga, atari inkuma amashyi. None ubu ngubu rero yandika muri Rushyashya. Birumvikana kera ibyo yarwanyaga nibyo FPR ikora ubu ngubu, ku buryo rero ntibimworoheye kugira ngo uwo Kayumba Kazimiri wandikaga kiriya gihe kumutandukanya na Kayumba ubu ngubu nyine biratangaje. Urakoze, reka tumwumve. Titre iyi article yanditswe ku wa gatandatu tariki ya 16. Titre yayo ni ngiyi: RPF irangije kongere mu munezero, naho ANC itangiye yayo mu bushyamirane. RPF irangije kongere mu munezero, naho ANC itangiye yayo mu bushyamirane. Itangira igira iti
RPF inkotanyi na ANC ni amashyaka afite byinshi ahuriyeho kandi yombi akaba yaranakoze kongere yayo ku rwego rw'igihugu mu matariki yegeranye muri uku kwezi k'Ukuboza 2017. Aya mashyaka cyangwa imitwe ya politike yombi ahuriye ku kuba yombi ari ku butegetsi mu bihugu byayo. RPF iri ku butegetsi mu Rwanda, naho ANC ikaba ku butegetsi muri Afurika y'Epfo. Ayo mashyaka yombi kandi akaba ariyo akiri ku butegetsi kuva buri rimwe ryayobora igihugu cyaryo mu mwaka umwe w'1994. Muri Mata 1994 nibwo ANC yabohoye Afurika y'Epfo kuva ku butegetsi bw'ivangura apartheid, naho muri Nyakanga uwo mwaka w'1994 RPF ibohora u Rwanda kuva ku butegetsi bw'abajenosideri. Nubwo ubugome bwa apartheid butarimo jenoside nk'iyo abatutsi bakorewe hano mu Rwanda, ariko yari ivangura ubutegetsi bw'abazungu bwakoraga abirabura, bikaba byari biteye akababaro n'umujinya cyane. Abirabura ntabwo bari bemerewe gufungura imidugudu. Ibi ndumva twabisimbuka gatoya. Naho mu Rwanda ubutegetsi bwa Habyarimana ntabwo bwemeraga abatutsi kujya mu gisirikare cyangwa ngo umututsikazi abe yarongorwa n'umwofisiye mu gisirikare. Amahirwe abatutsi barushaga abirabura muri Afurika y'Epfo nuko hari umututsi wajijishaga akiyita umuhutu bigashoboka, ariko nta mwirabura muri Afurika y'Epfo wari kujijisha ngo yite umuzungu bishoboke. Ikindi RPF itandukaniyeho na ANC nuko mu mavuko RPF ifite imyaka mike cyane y'amavuko kurusha ANC, ariko bikaba byaratwaye RPF imyaka mike cyane ku rugamba rwo kubohora u Rwanda, naho ANC bikaba byarayitwaye myinshi cyane kubohora Afurika y'Epfo. Ubu RPF irizihiza imyaka 30 y'amavuko kuko yatangijwe mu 1987, naho ANC ikaba yizihiza imyaka 105 y'amavuko kuko yatangijwe mu 1912. RPF na ANC zombi zifite imyaka ingana ku butegetsi, ariko bitandukaniye nuko RPF ikiri mu kintu kimwe, naho ANC ikaba isigaye irangwa n'amacakubiri ku buryo nihataba aho abagabo iyi kongere yayo yatangiye uyu munsi tariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 2017 yazarangira ishyaka risenyutse. Nubwo ANC yari isanzwe itorohewe, ariko ikikomeye cyane muri iyi kongere yayo nuko hazabaho harimo amatora ya perezida wayo ku rwego rw'igihugu. Uzashobora gutorerwa uwo mwanya niwe biteganyijwe yuko umwaka utaha yasimbura Jacob Zuma ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ikaba ariyo iyi kongere irimo ayo matora, ikaba ariyo mpamvu iyi kongere irimo amatora rishiraniro. Abahabwa amahirwe yo kuba bakwegukana uwo mwanya ni Cyril Ramaphosa wari usanzwe ari vice president na Nkosana Dlamini Zuma wigeze kuba perezida wa African Union n'umugore wa kera wa perezida Zuma. Dukomeze gatoya bigiye kurangira. Perezida Zuma ashyigikiye byimazeyo Nkosana babanye imyaka 14 nk'umugore n'umugabo, kandi akaba yizera yuko abaye perezida yamurinda kuba yatwarwa mu nkiko kubera amanyanga menshi akurikiranyweho. Kubera ayo manyanga, perezida Zuma yakomeje kuvugwa muri ANC, bakomeje bagerageza kuba bamukura ku butegetsi, ariko bigakomeza kunanirana. Abifuzaga kumukura ku butegetsi bashakaga kwerekana yuko ANC idashyigikira abajura n'abategeka nabi. Abo rero nibo bifuza yuko hatorwa uwo wigeze kuba umugore we ahubwo hagatorwa. Abo rero nibo bifuza ko hatatorwa uwigeze kuba umugore we ahubwo hagatorwa Ramaphosa. Iyi kongere ya ANC igizwe n'abantu 6,000 bazaba bafite uburenganzira bwo gutora. Haba ku ruhande rwa Dlamini cyangwa urwa Ramaphosa rwatangiye gukora imibare rureba ushobora kuba uwabo. Umunsi umwe mbere y'uko iyo kongere y'itora itangira, urukiko rushinzwe muri Afurika y'Epfo rwatesheje agaciro amazina y'abantu 100 ko batemewe kuzaba bari muri iyo kongere ngo babe batora. Urukiko rwafashe uwo mwanzuro ngo kuko rwasanze abo bantu uturere twabo twarabagennye kujya muri iyo kongere mu buryo bw'uburiganya.
abashyigikiye Dlamini Zuma bakavuga yuko urukiko rwabogamye ngo kuko byari bizwi yuko abo bantu batari bashyigikiye Ramaphosa ejo bavugaga ngo nubwo bazabyemera ngo ntabwo bazabyemera kandi kongere bucya ngo itangire. Kazimiri Kayumba, ngira ngo urabyumvise rero muvandimwe 6B, umuntu agerageje ndumiwe. Yego ndumiwe biriya ntabwo bintangaza kuko nahoze ndeba kuri Facebook ejo bundi haraho nabonye hariya mbese u Rwanda rukomeje kujomba urutoki mu jisho ry'Ubufaransa. yego hari ahari ifoto yari iriho Kagame na Kabarebe nabonyeho na Ntuze na Nyamvumba ndetse na Karamba. Noneho intore irandika munsi y'iyo foto ngo izi ngabo zirakaze ngo biracikagurika subiramo biracikagurika ngo izi ngabo zirakaze. Iyo ntore yaravuze ati izi ngabo zirakaze bakomeje kwirata bwacya zafashe Paris, nyine ngo bashiduka izo ngabo zafashe Paris. Yego noneho izindi ntore zirikiranya zikavuga ziti nyine ngo zarateraga zikiyikiriza, ziravuga ziti abatazizi barazibarirwa ngo Abafaransa nibakomeze birate. Ntaho bitaniriye n'ibyo ngibyo ngo nawe uvuga ati FPR Inkotanyi imeze nka ANC yo muri Afurika y'Epfo, ndetse ukanavuga ngo FPR Inkotanyi yo ngo irangije kongere yayo mu mpundu abandi bari mu nduru, bakanerekana yuko bo ngo bageze ku bintu byinshi cyane vuba vuba, ngo abandi bakaba bamaze imyaka irenga 100 kandi bakaba bari ku rwego rumwe, abandi bamaze imyaka 30. Birumvikana ko ari wa mufana ugera naho ubwonko bwe n'isesengura rye ritarenga mbese ibirenge bye, ugasanga abona ibintu aho ngaho gusa imbere ye ntarebe kure ngo amenye ibintu uko biteye. Uriya mugabo rero wakoze ririya sesengura ubundi ntabwo ari injiji, kubera ko nk'uko wabivuze imbere utangira ni umuntu wagiye yandika n'ibindi byinshi ku buryo yagiye agaragaza rimwe na rimwe isesengura rikomeye cyane. Kuba rero ubu ngubu isesengura rye usanga ririmo ibitotsi, ndibaza ko nyine ni bya bindi by'abidishyi by'abantu bavuga bati ubutegetsi turimo bwa Kagame udateye nyine bateye mbese uko zivuze nyamahembe, utikirije iyo bateye ajya muri gereza cyangwa akamenyengana ajya kota umuriro. biracikagurika sinamenya ubwo ni ikibazo wenda nza kubonera igisubizo ndiho ndareba. Yego ariko navuga nti numvise Kagame yenda ubwo turahagera aho avuga yuko ngo abantu yohereje muri gereza bajya kota umuriro, nawe ubwo arabizi ko gereza ze ari nk'umuriro utazima, ku buryo rero nawe yivugira ati barabashuka barangiza nyine abandi bakigendera abandi bakajya kota umuriro muri gereza. Nagira ngo rwose ngire icyo mvuga kuri iyo nyandiko y'uwo Kayumba Kazimiri avuga agira ibintu bitagereranywa, aho abeshya nyine akerekana yuko FPR ngo ibyayo binyuze mu mucyo ndetse bikabanguka. Ibiramambu muri FPR Kagame ni perezida wa FPR kuva muri 1998 kugeza ubu ngubu aracyayobora FPR n'ubu, ndetse yongeye gutorerwa indi manda nayo batanavuga bati ni manda y'imyaka iyi n'iyi, n'ubutaha n'abakiriho azongera yiyamamaze, azongera nako yitoreshe hakorwa ikinamico ryo kugira ngo atorwe. Kuba rero bavuga bati twebwe ibyacu biri mu mpundu biragenda mu nzira imwe, nta gitangaza kirimo, kubera ko ni igitugu FPR ikoresha, ni igitugu Paul Kagame akoresha, niko yanitoresheje mu kuyobora u Rwanda kuri iyi manda ye ya gatatu yafashe amaze guhinduza itegeko nshinga, ku buryo rero kuri we biriya bibaye nk'ibintu by'ikinamico. Gahunda ziba zarangijwe kare, abantu bagahuruzwa bagahurira hamwe kugira ngo wenda banywe mu rugo barye babyine intsinzi,
naho ibyerekeranye n'ibigomba kwemezwa ibigomba gutangazwa biba byararangiye kera byarateguwe muri sekretariya ya FPR Inkotanyi. Nta cyabamo kubera ko nk'uko perezida wa FPR Inkotanyi nyine Kagame abyivugira, nawe arerekana yuko utavuga rumwe nawe ngo aba yoshywa n'amahanga, ngo ni babandi baba bashyize imbere inda zabo, ati abazungu bakabeshya nyine ko bazabaha udupapuro bakajya iwabo, bakajya baterura ngo amakarito, abandi bakajya muri gereza nyine kota umuriro. Birumvikana ko rero igihe umukuru w'igihugu avuga atyo, ninde se uzatinyuka guhaguruka ngo avuga ati hari ikibazo hano, ibi ngibi biragenda nabi, hano mu barya ruswa nawe uri ku isonga? Ninde uzatinyuka kubivuga hariya ngo aryame asinzire cyangwa arenge umutaro? Nta n'umwe. Birumvikana ko kongere za FPR abantu bazijyamo baryamiye amajanja, uvuga uti ijambo ntihagira irincika cyangwa se nkanareba bakabona hari n'icyo nabonye sinzongera kubaho, ndahita nsezera ku cy'umunezero. Ni ikinamico ry'umunezero, ariko mu by'ukuri biriya wenda ko inkoko kamubona nk'ikitoramo, buriya buri wese ava mu rugo yavuye ati sinzi ko nzagaruka amahoro, iby'aya manama ntawamenya ibyabyo. Ugasanga abantu bari aho ngaho gusa akazi kabo ni ugukoma amashyi, ni ukusingiza Paul Kagame, ni ugusingiza ibyiza u Rwanda rwa Kagame rwagezeho, ni ukuvuga yuko mbese ngo amahanga azajya abareberaho. Uretse ko nabyo noneho Kagame numvise avuga ati muramenye ntimuzongere gutera iyo ngiyo imaze guharurukwa. Naho ibyo muri Afurika y'Epfo muri ANC, yenda turaza kubisesengura kurushaho, ni ishyaka rifite uburambe, ni ishyaka ryashinzwe n'abantu kuko bari bagamije kwibohora bakava ku buhake ku buja bagasubirana ijambo mu gihugu cyabo. Icyo kintu bakigezeho bishyira ku bagenza urugendo bityo, ariko urwo rugendo rero banagenze barukuyemo amasomo menshi yatumye basobanukirwa n'icyo kintu cya demokarasi. Ayo masomo yatumye banasobanukirwa n'ikintu cy'ubumwe icyo ari cyo. Baza kubona ko niyo batsinda amatora, abirabura bakaba aribo biganza muri ayo matora bakagira amajwi menshi, kandi nako byagenze, ko byanze bikunze bagomba gusangira ubutegetsi cyangwa se bagomba kureka n'abandi bakagira ubwisanzure mu gihugu, kugira ngo buri wese yishyire yizane, bityo buri wese aho undi amahoro. Icyo kintu baragisobanukiwe. Kuvuga rero ngo kongere ya ANC ngiri mu nduru, biriya nyine niriya ntore idasobanukiwe n'ibintu, kubera yuko ni ukuvuga ko mbese impaka ziriho muri ANC. Ni ukuvuga abantu bajya impaka, abantu baravuguruzanya, abantu bagaragaza ibyo bemera koko. Cyril Ramaphosa yaravuze ati no mu kwiyamamaza kwe, nahoze mbikurikira, yahoze avuga ati nzarwanya ibintu inenge nyinshi cyane zagaragaye mu butegetsi buriho ubu ngubu, ziriya nenge nzazirwanya kandi ku mugaragaro. Abyizeza abaturage. Abo baturage none mu baje gutora, mu baje muri ya kongere ya ANC, baje bafite inshingano y'uko wa wundi uvuga ati yewe nzavugurura, nzanakuraho burundu iyi mikorere yiganjemo ruswa cyangwa se ikintu wabo n'ibindi, ishyireho bwa butegetsi abanyafurika y'Epfo bifuzaga igihe batoraga ANC mu matora ya mbere yashyizeho Perezida Mandela. Ati yewe nzakora ku buryo bya bindi twaharaniraga, bya bindi twavugaga cya gihe aribyo nzashyira imbere. Kandi koko icyo ni ikibazo cyakunze kuba muri Afurika y'Epfo no muri ANC, ku buryo abantu bavugaga bati twaratsinze cyangwa se biraza gahoro cyangwa se birajya kuri bamwe ntibitugeraho twese. We rero yaravuze ati nk'uko na kiriya gihe mu barwanya iriya ntambara nayo ndimo, n'ubu ndashaka kurwanira ko bya bindi twarwaniraga cya gihe biba ari byo byubahirizwa. Naho uriya mubyeyi bari bahanganye Nkosazana Dlamini Zuma, akaba nyine kuko yarahoze ari umufasha wa Yakobo Zuma utegeka perezida utegeka Afurika y'Epfo, yahoze ari umufasha we, n'ubu ndetse numvise ko bagifitanye ubumwe, bagifite
bakifite ukuntu babanye nk'umugabo n'umugore n'ubwo wenda batari mu nzu imwe, kuko umugabo we niwe wamufashije kugira ngo ajye igihe yari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Umugabo we niwe wahashinze icumu ati dore umukandida wacu nguyu, kandi koko aratambuka. Noneho icyo gihugu gikoresha imbaraga gifite kugira ngo inshuti zacyo muri Afurika zishyigikire umukandida wacyo. Aho arangirije akazi ke mu muryango w'ubumwe bwa Afurika, yagarutse mu gihugu cye. None ubwo yaraje kwitegura mbese kugira ngo azahatanire kuba perezida wa Repubulika asimbura umugabo we cyangwa asimbura uwahoze ari umugabo we. Birumvikana rero ko wa mugani inyungu ntizibuze, barashakanye, babyaranye abana, basangiye imitungo imwe n'imwe, basangiye n'amabanga menshi cyane. Inyungu ntizibuze, yarengera inyungu mbese z'ubutegetsi buriho ubu ngubu ntizibuze, ku buryo we uko yari nk'umukandida mbese uzakomeza ibintu uko byari bimeze ubu. N'ubu Cyril Ramaphosa akagaragara nk'umukandida uzavugurura ibintu, agashyiraho bya bindi baharaniraga cya gihe ANC yaharaniraga gufata ubutegetsi muri Afurika y'Epfo. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane, kuko muri ayo matora nk'uko wanabisobanura uvuga uti batoye mu bantu mu ntumwa zari zihari hafi 5,000 mu majwi yabaruwe, barushanijwe. Mbese uwabaye wa mbere ni Cyril Ramaphosa, arusha Dlamini Zuma amajwi nk'ijana ingahe. Ni amajwi make cyane, ntabwo mbumvise neza. 179. Amajwi 179. Ni ukuvuga ko rwose ari amatora n'amatora yari akomeye cyane, ku buryo buri jwi ryari rifite agaciro gakomeye cyane. Bitandukanye rero n'ibiriya byo muri FPR bazana bagira udusanduku bashyira hariya, ariko mu by'ukuri ibyo matora babirangije. Noneho barangiza mu kubarura abasoma bakagenda bisomera ko ari Kagame, ugasanga ntibakiyerutsa ngo bashyireho no guherekeza Kagame. Ntibivuze ko agira 100, ubundi agira 100%, ariko bakavuga ko ngo habayemo nk'impfabusa nka zingahe, kugira ngo nibura nako kugira ngo bagaragaze ko atari 100 ryuzuye neza. Ku buryo rero kuvuga ngo baragereranya ibyo byombi, koko kubigereranya gihe mbona umuntu ashobora kuvuga FPR DMA ya Kagame nk'urugero rubi, urugero rubi rw'ingoma y'igitugu, urugero rubi rw'ishyaka umuntu yashimuse rikabirye bwite, aho kugira ngo ribe ishyaka nyashyaka. Noneho ANC ikaba ari urugero rwiza rw'ishyaka rifite demokarasi, ishyaka ririmo impaka zifatika. None se nk'iyo wumva nk'izi ndirimbo, hari indirimbo njya numva cyangwa zinari no kuri site ya, ni ukuvuga mbese ku rubuga rwa interineti rwa FPR Inkotanyi, yenda urwo rubuga narwo nagira icyo nduvugaho. Urwo rubuga rwa interineti rwa FPR Inkotanyi nahoze ndurebaho, ndeba amakuru nyine barushyizeho ajyanye n'iyo kongere bari barangije, ndetse n'ayo matora cyangwa se n'umushyikirano. Nasanze mbese kuri urwo rubuga mu Cyongereza usanga ibintu byose bisobanutse, wajya mbese usanga mu Cyongereza birahari, wakanda Ikinyarwanda nkanditse nk'intego remezo, wasoma munsi bizaho ni biri mu Cyongereza, ugasanga handitse unities, ibintu nk'ibyo economy, ibintu nk'ibyo mbese by'Icyongereza, nta jambo na rimwe ry'Ikinyarwanda rindi wahabona. Wakanda ahanditse ngo imishinga ya FPR Inkotanyi, cyangwa se ububiko bw'amakuru, cyangwa ngo abo turibo, aho hose aho ugiye kureba usanga ari Icyongereza. Kandi bavuga ngo amateka, ahari amateka ya FPR Inkotanyi, naho urahakanda bigahita bikuzanira inyandiko z'Icyongereza. Bikaba bigaragara ko iyo FPR nyuma y'imyaka 30 nk'uko yavukiye mu gihugu cya Uganda, ikavuka yiganjemo cyangwa se iyobowe n'abantu bavugaga ururimi rw'Icyongereza, cyangwa se abantu bakuriye mu gihugu cyavugaga ururimi rw'Icyongereza, nabo bagerageza kuvuga Icyongereza.
imyaka 30 irinze ishira iryo shyaka ritaremera cyangwa ritaranagerageza kugira ngo ryegere abanyarwanda. Ndashaka kuvuga kubegeranya kubegera kugira ngo bagire uruhare muri iryo shyaka. Ryabegereye gusa ari ukubabwira bati humiriza nkuyobore, kora utya cyangwa upfe, nka bya bindi Kagame yigeze kuvugira Nyabihu avuga ati abo bose batumva bagira nabarasa ku manywa y'ihangu. Birumvikana rero ko iryo shyaka mu myaka 30 rimaze byari kwihaho guterwa isoni nuko muri iyo myaka 30 rimaze imyaka 20 riyobora u Rwanda, riyobora igihugu cy'abanyarwanda, riyobora igihugu buri wese avuga mu rurimi rumwe rw'ikinyarwanda. Ntabwo iryo shyaka ririyemeza gukora kugira nibura gutangaza nk'intego zaryo, amateka yaryo n'ibindi mu kinyarwanda. Byose urasanga biri mu cyongereza, ikinyarwanda ntacyo. Bikaba byerekana ko iryo shyaka ntirishishikajwe n'uko umunyarwanda arigiramo uruhare. Nta umunyarwanda umuturage ntacyo aribwiye. Ni nayo mpamvu mu gutangiza iriya kongere Perezida Kagame yaje yishongora annyega abantu bayirimo, ababwira ko abantu bameze nk'injajwa, kwaba bareba hari hose, abasuzugura cyane. Nyamara ntabwo waza muri kongere uzi ko muri iyo kongere uza no kuyamamaza baguha amajwi yuko uzakomeze kuyobora ishyaka, ngo uze unnyega abantu numara kubanyega, ahubwo baguha amashyi y'urufayi. Baguha amashyi y'urufayi. Biriya bigaragaza ko mu by'ukuri FPR Inkotanyi ni nk'ikintu cyaba ari ngo gifite ukuntu gikora, kikaba gifite kontrole y'igihugu cyose, kiyobora buri cyose mu gihugu, noneho kikabwira abanyarwanda kiti ushaka guhumeka akore ibyo abwiwe nta kindi. Naho abashaka kumenya ngo amateka yacu, abashaka kumenya abo turi bo, abashaka kumenya intego zacu, muzajye kwiga icyongereza cyangwa murorere. Ndumva ari nguko FPR irikora. Ikindi navugaga nyine ni nka ziriya ndirimbo wumva abantu baririmba, kandi zimwe ziri no kuri site ya ntuze kuri urwo rubuga rwa internet rwa FPR Inkotanyi. Yenda twakumva ya yindi bavuga ngo Kagame karambe, aho wumva Kagame kubaririmba ibyo ngibyo nta nubwo namutandukanye n'Imana. Reka yenda tuyumve dukomeze. Bwana Yozefu. Yego naje kaneza uruhindanisheje rwanze mwe marujuga rwa makano kanema muko atazakora igabo ze ku rugerera atarabona mu kuruga mu nyamboge mwe amatecirabira. Reka mvuge intare itatisha mbabatasi baritinye buryo umuheto urengera abanyarwanda wohorana mu ntoki. Tugeze tusangiza amahanga. Bwana Yozefu Ngarambe rero nije ko mu nyumva nagira ngo ndakumva neza cyane nyine ku mugani ngo akabi gasekwa nk'akeza. Sixbert urabona ibyo bintu byo kogeza umunyagitugu twarabirwanyije wowe nanjye muri za 90. Kumva ni kimwe mu bintu
twarwanirizaga Habyarimana ndetse n'inkotanyi ndibuka ko zitangira mu byo zagenaga zisobanura hirya no hino nazo zaravugaga ziti ntabwo dushaka igihugu umuyobozi wacyo umutegetsi wacyo aba yarabaye nk'ikigirwamana birirwa baririmba ndetse ndibuka n'inkotanyi zikimara gufata ubutegetsi Kagame bwa mbere yavugaga ngo ntashaka ko hazagira abantu bamuririmba ntashaka ko hazagira abantu babaririmba ariko ubu ngubu ahubwo utamuririmbye yavuga ati uriya aririmba make cya FPR inkotanyi rwose cyangwa se wenda wa mugani abantu twumvaga bavuga muri FPR icyo gihe bavuga bati turarwanya yuko umutegetsi ahinduka ikigirwamana abantu bakamusenga nk'uko bavuga nyine ngo Kagame karamba bakavuga ngo ni ngo mbese umvise ibisingizo biri muri iriya ndirimbo ni ibisingizo umuntu utameze nk'abantu umuntu w'igitangaza kidasanzwe nta nubwo bemera ko ari n'umuntu usanzwe ni wa munezero RPF irangije kongere mu munezero naho ANC itangiye yayo mu bushyamirane mu byandi magambo kuramya muntu ni umunezero kuramya ni umunezero nyine baririmba ibintu nk'abiya baravuga bati ngibi twebwe turanezerewe tumeze neza kandi ari bya bintu nyine by'abanyarwanda usanga abantu basekana imbereka ikindi ariko nanone nagira ngo mvuge nuko abantu muri FPR twumvaga muri za 90 bavuga bati biriya ntabwo ari byo ikintu ndibaza ko nawe bwana Ngarambe wakibonye abantu bavugaga ibyo ngibyo ntawe ukibumva ubu ngubu muri FPR ntawe ukibumva barazimye bashyizwe ku ruhande ntawe ukibumva ubwo ndashaka kuvuga abantu nk'abamaze impaka abantu nk'abanyakugenda bihozagara yego ndibukamo n'abandi hari ba Christine Mutoni abo bose ibintu cyangwa n'abariya bayinyumva ibintu bigishaga nk'ibyo abajira rigahima batozwe n'udashinga ibintu bigishaga icyo gihe nta ubu ngubu nyine ababyigishaga bose icyo gihe ntabagihari barahavuye ni ukuvuga ko mu by'ukuri FPR imaze gufata ubutegetsi Kagame yiyubakiye akazu kamaze kuyigarurira ba bandi bari bafite bya bitekerezo bavuga bati duharanire ubumwe bw'abanyarwanda duharanire ko igihugu gitera imbere mbese ko hari iterambere risaranganijwe hagati y'abanyarwanda duharanire ko abanyarwanda bareshya imbere y'igihugu cyabo imbere y'amategeko turwanye ruswa turwanye ibinini abo ngabo Kagame aravuga ati muvuge muvuye aho ngaho kubera iki we yafashe igisirikare akigira icye kandi koko nawe yajyaga bivuga ngo askari wangu nyine avuga ko igisirikare rwose ari icye we amaze gufata igisirikare abo bose akavuga ati uvuga mu mubohe cyangwa mu funge abantu bahitamo guceceka barabunda abandi barahunga abandi wa mugani wa Kagame abajyana mu muriro utazima muri gereza kota umuriro none wasigaye abamwogeza bati mu mashyamba hariya urahadukuye ntiwatwica turaza twari twarahinduye amazina noneho dusigaye tuyitwa ntitwari nibo basigaye nyine muri FPR bamutaka bamutsingiza nibo basigaye muri FPR kuko nabo ubwabo nta yandi mahitamo bafite nyine nta yandi mahitamo bafite nibo bari aho ngaho kandi nabo ni nk'abashyitsi bahari uyu munsi ejo ntabwo uzaba babona hazaba haje abandi ku buryo nyine FPR yayubatse ku buryo bwe ubu ngubu ni akarima ke neza ya majwi umuntu ajya yumva mbere ushobora kuzanamo impaka uwo ari we wese yaracecetse cyangwa yarapfuye cyangwa yarahunze cyangwa ariho arota umuriro mu buroko cyangwa ariho arota umuriro wa mugani ari muri uriya muriro utazima na ANC ni urukozasoni nka ANC ubwayo yaharaniraga ubumwe kandi koko aho ifatiye ubutegetsi icyo kintu mu gihugu yaragishakishije iracyubaka
icyubaka atari n'ubumwe ahubwo bw'abirabura gusa, kuko nabo ubwabo hari ukuntu bahanganye hagati yabo. Abirabura muri Afurika y'Epfo hari ukuntu habayemo ibintu byo guhangana, ngira ngo mwajyaga mwumva mbese ibibazo byari hagati y'Abazuru n'abandi, byari bikomeye cyane, ariko icyo kintu cyararangiye, bashakisha ubumwe bwabo, basangira igihugu, basangira ubutegetsi, basangira ibyiza byacyo. Bashatse ubumwe n'abazungu, babakolonizaga, bari baranabatoteje, ari nabo banarwanaga nabo. Nabo abo bazungu nabo bari mu gihugu baratekanye. Naho Kagame abo yakuye ku butegetsi, abo yatsinze, n'ubu aracyabatuka, abahungiye hafi ye yarakurikiranye, aranomba, abagiye kure nabo ubwabo arakomeza kubakurikirana n'ubu ngubu. Nibyo biriya tujya kumva ngo bohereje lisiti y'abantu 800 bariho bashakishwa n'ubutabera ngo kubera jenoside yakorewe ubwoko bw'Abatutsi. Buri mwaka ukumva ngo hari lisiti y'abantu bangana gutya, ni ukuvuga bakurikiranaga byibuze n'abayikoze badahimbiye nk'umuntu cyangwa iyaba nibura bakurikiranaga bayikoze koko, abisha Abatutsi, abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, iba aribo bakurikiranaga, ntibajye no mu bantu badafite aho bahuriye nabyo, gusa babahora yuko batavuga rumwe. Hari ingero twagiye twumva rwose z'abantu bagiye banga kujya muri biriya byo kujya kwamamaza, mbese kogeza Kagame aho yabaga yaje mu Burayi, biriya yabaga yagiye hirya no baje gukoma amashyi. Hari abangaga kujyayo cyangwa se bakajya mu mashyaka atavuga rumwe na FPR Inkotanyi. Waje kumva umuntu bamukubise kuri lisiti y'abantu bakurikiranyweho itsembabwoko, kandi uwo muntu nta kibazo bari bafitanye, uwo muntu nta n'icyo yaregwaga na kimwe. Ugasanga rero kugira ngo bajye kwigereranya na za ANC ni ibintu byo kusetsa abantu. ANC intwari zahirimbaniye kubohora igihugu, arizo nyine ba Mandela, aribo bariya ba Zuma, aribo nabo ngabo baramafoza. Izindi ntwari zaharaniye kubohora igihugu zose ziracyahari, kereka abashaje bakagera mu zabukuru bagasaza, bakisegura akaboko, barubahwa n'abantu, n'abo ngabo banapfuye n'ubu ngubu ni intwari. geranya na Rwigema n'umuryango aho bawugeze. Erega sina Rwigema wenyine, niwe wanareba abasirikare se bakuru. Umuntu wumvaga iriya ntambara ya FPR Inkotanyi itangira, hariho hasigaye mbese abari bakuru kiriya gihe bavugwaga, abageze i Kigali ni bangahe? Noneho baguye kuri urwo rugamba bafite ikihe cyubahiro? Wari wumva nibura hari umuntu ukubwira bariya ba Chris ntuze ba Bunyenyezi, babayingana, wari wumva cyangwa wari wumva hari ukubwira ati babubakiye urwibutso aha n'aha? Wari wumva hari umuntu ubavuga? Ntawe ubavuga. Na Rwigema nawe kumuvuga ni isoni abantu bagira, bakamuvuga ari uko yarurutse. Ni ukuvuga rero ko abantu banatangiye biriya bintu, byaba ari ku rwego rwa politiki, byaba ari ku rwego rwa gisirikari, abo bantu babaye amateka, barateshejwe, abandi barishwe. Mbese FPR iriho ubu ngubu ntiwayigereranya na FPR yari muri urwo rugamba rwariye amateka bariho bavuga. FPR ifite amateka, kandi ayo mateka yayo ntabwo yacabiranya, ntabwo yarimanganya nk'uko RPF bigenza. Icyo nicyo rwose, kuko nka iyo urebye ubu ngubu FPR DMI, mbese FPR uko yari imeze muri za 90 cyangwa na mbere yaho gatoya, uyigereranyije na FPR DMI iri i Kigali ubu ngubu ifite ubutegetsi, ntaho bihuriye rwose. Byaba ari imitekerereze, byaba ari imikorere, byaba ari n'indangagaciro, ntaho bihuriye na mba. Yenda abantu baravuga ati nuko iyo FPR twumvaga icyo gihe, yenda se twumvaga ngo ni nk'aya mareshya mugeni, bavuga yenda bati byari propagande kuko nta butegetsi yari ifite. Aho ugereye ku butegetsi yicwa, mbese rwara indwara ihitana amashyaka y'igitugu yose bari ku butegetsi. Ariko si nicyo gisa. Ikigaragara ni uko
abo umuntu yavuga ati abayiharaniye, abavugwaga muri iriya myaka, ntabwo ari umwanzi wabishe, ntabwo ari uwari uhanganye na FPR wabishe, ntabwo ari uwari uhanganye na FPR wagiye ngo abacecekeshe abashyire ingufuri ku munwa. Ni FPR ubwayo, ni FPR DMI iriho ubu ngubu niyo yabyikoreye ubwayo. Kwigereranya rero na ANC ni urukozasoni. ANC intwari zayiharaniye cyangwa n'abaguye ku rugamba rwayo, izo ntwari zubashywe muri kiriya gihugu kandi zizakomeza zubakwe. Nagira ngo no kwizimba ku ijambo Bwana Yozefu ndabasubiza. Urakoze cyane, wabivuze neza rwose. Nanjye ubu nanjye nahimbawe, nari mu munezero ku mugani wa Kazimiri Kayumba bati RPF irangije kongere mu munezero, naho ANC itangiye iyayo mu bushyamirane. Muri iriya article nk'uko wabyumvise bavuze ngo ayo mashyaka yombi ngo yarwanyije ivangura ryariho ku Batutsi muri Kigali bikorwa na n'iriya ngoma ya Habyarimana, n'ivangura ryakorwaga ku birabura muri Afurika y'Epfo. None se ivangura ryaba ryaracitse mu Rwanda 6 cyangwa ryaba ryarahindutse bagahindura nyine abavangurwaga noneho bagahindura ubwoko bwavangurwaga? Ivangura mu Rwanda ntabwo ryacitse, ntirishobora gucika kubera ko ntabwo ubwaryo ryakwikuraho hatabaho ingamba zifatika zirwanya ivangura. Mu bindi biganiro twize gukora nerekanye ukuntu ivangura mu Banyarwanda ari ikintu kimaze igihe kinini cyane, ku buryo ndetse nk'Abahutu n'Abatutsi kuvangura bakanena abatwa cyari ikintu bose bari bahuriyeho, bakacyumvikanaho, bakabona ari ngombwa, ari byiza ko bavangura abatwa bakabanena bakabaheza. Icyo kintu niko bakoraga. Nyuma yaho ivangura, Abahutu baravanguwe mu gihe cy'ingoma ya cyami, noneho Abatutsi nabo baravangurwa mu gihe cy'ingoma za Repubulika ya mbere n'iya kabiri. Repubulika ya gatatu ya Paul Kagame ntabwo yatinyutse kuyita iya gatatu, sinzi uko ayita mu by'ukuri, cyangwa wenda ishobora kuba Repubulika ya kabiri igikomeza, ubwo atigeze ntabwo yigeze avuga ko atangije iya gatatu. Waba warabyumvise yose? Reka nitwe tubyivugira. Ni ukuvuga rero ko buriya ari Repubulika ya kabiri ikomeje. Niyo Repubulika ya kabiri ikaba yaratangiye ari iy'Abahutu, noneho ikarangira muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ingoma ya FPR Inkotanyi igafata igakomeza Repubulika ya kabiri, ariko noneho aho kwa ngo y'Abahutu ikaba y'Abatutsi. Bityo noneho ryavangura ryarebaga Abatutsi rirahindukira rireba Abahutu. Nyuma ibyo nabyo nta nubwo byahagije, kubera ko noneho aho FPR DMI igeze ubu ngubu, ivangura ryarakomeje ku buryo rigezaho abantu batari abo ngabo nyine bivuga cya Cyongereza. Nkuko kuri navuze nureba kuri site ya internet, urubuga rwa internet rwa FPR Inkotanyi, ukareba ingamba n'ibindi, iyi mitwe y'izo nyandiko iri mu Kinyarwanda, ariko inyandiko wareba hasi ni mu Cyongereza. Mu Cyongereza biranditse mu buryo busobanutse, mu buryo bwuzuye. Mu Kinyarwanda ni imitwe y'inyandiko gusa ihari, naho wajya gusoma inyandiko ugasanga ari Icyongereza. Iryo naryo ni ivangura. Ni ukuvuga ko no muri FPR Inkotanyi abavuga Icyongereza nibo bari kwisonga, nibo mbese n'ibyo byose biriho bikorerwa, noneho abandi bavuga Ikinyarwanda bo bakaba ari abaturage bo hasi. Ikindi kigaragara ni uko Abanyarwanda baje bahunguka baturutse nko mu gihugu cy'u Burundi, abaturutse mu gihugu cya Kongo, cyangwa se n'abacikacumu bari mu Rwanda. Abo ngabo abavuga Igifaransa nabo babaye abantu bavangurwa rwose bigaragara. Nabo rwose baravangurwa ku mugaragaro. Nta wakwirahira ngo abagereranye ngo avuge ngo bari ku rwego rumwe n'abo ngabo bavuga icyo Cyongereza. Ntaho bahuriye. Naho ubwaho burya ivangura, iyo abantu bakoresha ivangura nta nubwo rigira umupaka. Abakoresha ivangura ritangira rireba abantu benshi, nka buri ivangura ryabanje kwibasira, ndavuga ku ngoma ya FPR Inkotanyi, ryabanje kwibasira Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu. Nyuma abo ngabo rimaze kuba
bavugaga indimi zitandukanye n'izo abayoboye ingabo bavugaga, abo nabo bamaze kubazahaza basubiramo n'imbere, ku buryo ubu ngubu hari n'abavuga ko hari n'amavangura ashingiye kuri cya gikeri Kagame yavugaga cy'abega. Hari n'amavangura nayo ashobora kuba ashingiye kuri iyo miryango y'abanyarwanda ya kera yo mu moko y'abanyarwanda, ugasanga ivangura rigeze aho ngaho. Ndibaza ko naho ubwaho rizakomeza rikagenda rikagera no ku kazu n'ahandi, kuko burya ivangura, ukoresha ivangura ntagira aho agarukira, arakomeza mpaka kabiri itakoze ivangura gusa hagati y'abatutsi n'abahutu nk'uko bariya babivuga, kuko hari n'andi mavangura menshi tujya dukunda gutindaho. Habayeho amavangura ashingiye ku turere, bigeze aho ngaho no muri utwo turere nabyo bagezeho barasubiranamo bagasanga harimo akarere abagoyi batari abanyagisenyi beza nk'uko bashiru bari bo, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Amavangura nibyo wari utangiye kuvuga by'uyu munsi, ariko na mbere yabo wagira ngo ahubwo bariganiye ngoma ya MRND-CDR mu by'ukuri. Ubundi birega byose njye mbona FPR uko iri gukora ni Repubulika ya kabiri ikomeza, kuko Repubulika ya kabiri n'ubundi, kandi wa mugani hano wabijyaho impaka kubera ko FPR yafashe leta muri 1994 kugeza muri 2017 ntabwo iravuga iti turi muri Repubulika ya gatatu, ntabwo iravuga iti turi ku ngoma ya cyami, ngo yenda se tuvuge iti Repubulika twazikuyeho twasubiye ku ngoma ya cyami. Ni ukuvuga ko ni Repubulika ya kabiri ikomeza, ahubwo ikaba yarahinduye umutegetsi, ihindura mbese abakiri zari zihari. Iyo ndebye na biriya bariho bavuga ngo bagizeho ngo umuganda, ubudehe, ibiki n'ibiki, ibyo bintu muri MRND byari bihari. Na biriya byo kwirirwa baramya basingiza Kagame ntabwo byarimo niko byari bimeze rwose. Ibyo wabibayemo nabibayemo. Ivangura rero icyo gihe ryarebaga abatutsi, noneho riragenda rigera ku turere, haza abakiga n'abanyenduga, noneho no muri ba bakiga ubwaho naho nk'uko wari uriho bivuga, naho hazamo ibyo mfiri yigeze kwita ngo ikigura intunga, haza kuzamo mbese abakiga beza n'abakiga babi. Nicyo navuga nyine cy'ivangura, ukoresha ivangura ntagira ahagarukira, atangira avangura abantu benshi, yamara kubarangiza akagenda asatira n'abandi n'abari bamuri iruhande, hagasigara agatsiko kangana urwara, kakaba ariko gacunda abandi bose, ariko abandi bose kakabashyira ku murongo, cyane cyane ko nk'ubu ngubu agatsiko gafite leta, ntako kazu nyine gafite n'intwaro, gafite igisirikare, kavuga kati utumva ibyo tuvuga, udakurikira ibi ngibi avuga avuye aho, ajye kota uwo muriro utazima, cyangwa ahunge cyangwa apfe. Nuko bimeze. Repubulika ya kabiri rero, Repubulika ya kabiri ni ukuvuga ko iriya ni Repubulika ya kabiri nimero ya kabiri, kubera ko iya mbere yari MRND-CDR ikurikirana na FPR-DMI. Yego. MRND-CDR yabyaye FPR-DMI rwose byarakomeje, nta cyahagaze mu by'ukuri. tubigezeho ziriya za animation wari uvuze ni byinshi cyane, ibyo tuzagenda tubigarukaho, birirwa bacura amanyanga. Uko mu bubi, iyo urebye ukuntu ingoma zagiye zisimburana, ni nako ububi bwagiye bwiyongera birumvikana, kuko wenda muri MRND-CDR hari ka espace gatoya gusa. Rero ntabwo tugomba kuvuga ngo kuko ngo iyo ugiranye bibi bibiri, ikibi ni ikibi. Harimo abavuga ngo byibuze ngo ariko muri MRND-CDR ngo hari yari mbi, ko regime igende ikice igatangira yica ikabeshya ko itishe, yarangiza ikarangiza noneho mu maraso atuma u Rwanda rumenyekane ku byiza rukora, ukamenyekana ku mabi rwakoze isi yose. Ubwo uvuze Muhutu Mututsi buri wese arayibona, iyo uvuze rukuva mu Rwanda buri wese ahita akubwira ati nabyumvise. Ntumenye ibyo yumvise ibyo ari byo, ariko urabona ayo ikumvikana
icyumvikana bavuga biriya ntibagira isoni kubera yuko niba habayeho ingoma ikavuga abantu uburenganzira bwabo ntiwavuga ngo niyo ngiyi ngo nibura ngo yimaga abantu ibi ariko ikabaha ibi kuko ibyo wabimye ni uburenganzira bwabo wabambuye mu burenganzira bwabo wabambuye ni ukuvuga niba utaha abantu ubwisanzure bwabo ngo bahe uburenganzira bwabo nta nubwo wari ukwiye kuba aho ngaho ngo wari ubagenera nta nubwo wari ukwiye kuba uhari nk'abirirwa rero bavuga bati nibe na emerende yari imeze gutya na gutya na gutya bashobora kugira ibyo bayisingizaho kubera ko yenda bafite hari ababivuga yenda koko bafite icyo bapfana nabyo cyane cyane bitewe se n'ukuntu bumva byishyikiraho kurusha uko bishyikira ku bihari ariko rero ni hahandi ntiwavuga ngo ni nk'igisambo niba igisambo kimwe cyaje kikiba ibintu 20 ukavuga uti iki ngiki cyo kirakaze iki 70 byombi ni ibisambo kimwe ni igisambo kibi koko gikaze ariko byombi ni ibisambo ku buryo rero kuvuga ngo ni nk'abatubwira ngo FPR ngo nubwo ikora ibi n'ibi bibi ngo ariko ngo iranateza igihugu imbere biriya nabyo ntabwo ari byo kenshi ababivuga ni babandi baba baratwawe na dukeya babonye mu mijyi ariko ntibareze amaso y'amazu manini babonye mu mijyi ngo bajye inyuma yayo barebe abaturage bahatuye bajye mu cyaro barebe cyangwa banakurikira abanyarwanda aho basuhuka babuze icyo barya mu gihugu ngo noneho ukibaza ukuntu igihugu kivuga kiti amahanga natwe inyuma ngo birirwa baterura amakarito ese kuki bakwishimira ko hari abanyarwanda baheze hanze y'igihugu ngo bakirirwa baterura amakarito kuki cya gihugu cy'amata n'ubuki kitareka ngo natwe tukigiremo uburumbuke ugasanga rero abantu utabasha kugura itike wateruye amakarito menshi cyane ngo ujye guhumeka umwuka wo mu gihugu cyawe biba ari amakosa ni ikibazo ukubuza nyine gutaha wa wundi uguheza ishyanga niwe kibazo kandi ibiramambu ababikora ni abantu bamaze imyaka 20 bavuye mu buhungiro ababyeyi babo bamwe muri bo bashyinguye ababyeyi babo muri ubwo buhungiro ariko ntibasubiza amaso inyuma ku buryo yuko abandi bikomeza kubaho bavuga ngo bazaca ubuhunzi kuko zari mu ntego za RPF ubu rero guca ubuhunzi ni ukujyana abantu zibagira ingaruzwa muheto bakajya kuvangurwa bakajya kwirirwa baba ababufo bufo mu cyongereza ni iki bufo ni n'abantu bari aho gusa baba bagomba gusetsa ari nk'aho icyo bashinzwe abantu birirwa bannyega bagaseka bakaba ari abo bantu bari aho gusa nk'uko bagenzaga batwa kera ubu ngubu basigara urabona bariya bana bahoze ari abasirikare nabo bari barayogoje igihugu nka bariya ngo ba Kanalise bavuga ngo bari bararozwe ngo baraburutse ukabona bafashe uyu nguyu ngo agiye kwibere abo bose bambaraga imidari n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko bariya nabo tubumva nk'ubu ngubu nk'uwo mukobwa twamwumvise ubu ngubu umwaka utaha ntabwo uzaba ukimwumva imyaka izakurikiraho ntabwo uzaba ukimwumva bamuhamagaye ubu ngubu cyangwa bamufunguriye ubu ngubu kubera ko bari banakeneye ko yenda anagaragara aho ngaho kugira ngo gusa berekane ko uwo bashaka wese bamuzana yego ariko akazi ke byarangiye ahubwo aramutse nawe bitinzemo nta n'amahoro yabikura kuko n'abamubanjirije bagiye bajyayo kuriya nabo ubwabo twabumvise icyo gihe nyuma yaho ntabwo twongeye kuvuga ariko byambyita ivangura kuko buya ni uburyo bwo kuridikiriza ubwoko ukabugira kwifundingira ibivuzo mu by'ukuri bavuze ngo hari ivangura ngo ANC yarwanyije ivangura muri Afurika y'Epfo ngo na FPR yarwanyije ivangura mu Rwanda ubu ngubu rirahari hari amavangura mabi cyane kugeranya ibi biragoye ivangura kuko ryari hari kuri MNDCDR ni ukuri turaryamagana n'ibyo ariko rero burya FPR nayo ndavuga cyane
iyo ukurikiye nka za disikuru za perezida Kagame hari aho avuga ati abanyarwanda bari baraheze hanze, abanyarwanda baratashye basubirana igihugu cyabo. Ni ukuvuga ko kuri we abatashye bavuye mu Buganda aho yari ari nibo banyarwanda. Nibo banyarwanda. Abo basangaga mu gihugu, abahunze igihugu icyo gihe ntabwo ari bo. Niyo mpamvu koko yavuga ati twarwanije ivangura ryakorerwaga abanyarwanda. Niyo ntari baravuga ivangura ryakorerwaga we, mbese ryakorerwaga ba Kagame. Ntabwo avuga ivangura ryakorerwaga abantu bose, kuko abanyarwanda bari mu Rwanda, haba ari imbere ya za 59 abanyarwanda baravangurwaga, baratotezwaga. Nyuma yaho ku gihe cya Repubulika ya mbere abanyarwanda baravangurwaga, baratotezwaga. None se wowe nanjye twarwanya ivangura muri za 90? Nyine abantu barwanyaga ivangura muri iyo myaka kubera ko ryari rihari. N'ubu ivangura ivangura ni nko kuvuga ngo naje ndwanya uvangura jewe, nanjye nibika ivangura ryo kuvangura abo tutameze kimwe. Mu yandi magambo, ku muntu nka Kagame hari ivangura ryiza n'ivangura ribi. Ni ukuvuga ko hari ivangura ryiza n'iribi. We iryo akora yumva ko ari ryiza, noneho akabona ko yindi ryakorwaga na Repubulika ya kabiri nimero ya mbere ko ryo ryari ribi, we akakora ivangura rye abona ko ari ryiza. Mu gusoza tuko twanarengeje nizere ko inshuti za radiyo ishakwe zaryohewe nari no sesengura ndiho ngushimira rwose 6B. Mu gusoza ngira ngo nyuma y'iriya kongere nyine iyo Kazimiri Kayumba yogeje ku buryo buteye agahinda nyine ngo akabigasekwa nk'akeza, turiho turabiseka ariko nta nishyano. Hagati aho ngaho mu munaniro mwinshi cyane bakoze cya kintu cyitwa umushyikirano cyanditse no mu itegeko nshinga. Umushyikirano watangiye uno munsi ariko rero wanarangiye, hasigaye gakeya gusa by'umuhango w'ejo. Uyu munsi bawugeze vuba umushyikirano, bari bananiwe koko muri ya weekend nyine guhera ku itariki ya 14 kugeza ku ya 16, guhera ku wa 4 kugeza ku wa 6 w'ushize hari iriya kongere. Iyi ngiyi nyine twari tuvuga ko ari yerekana neza FPR icyo ari cyo, ko ari igitugu gisa mu gihe iyo bagerageje kwigeranya na ANC nyine mu by'ukuri biba akaga, ari ibintu bibabaje. Turabisesenguye ariko hagati aho uyu munsi nyine batangiye uwo mushyikirano. Wabibonye Kagame yakoze disikuru avuga ko igihugu kimeze, tuzabigarukaho. Avuga ngo igihugu kimeze neza, yari yambaye costume rwose, yameze neza, asoma. Atari Kagame w'ejo bundi ku wa 6, atari Kagame w'ejo bundi ku wa 4 wafunguye nyine anyega abo ngabo ngo asaba kumutora, avuga ati narambiwe yuko mukomeza kuvuga ngo abantu ntibaze kwigira ku Rwanda. Uyu munsi rero yari afite abanyamahanga baje gushengera ngo umushyikirano, yari afite abantu bavuye hanze, abo bose baza kuvuga amagambo nyine baba babwiye kuvuga. Byabaye no munsi, n'ejo bazabirangiza. Ibyo byose nyine ni ibintu byo kwiyerutsa mu by'ukuri, nta mushyikirano urimo. Biba ari ibintu by'ukuri ubona bashyize ku murongo uko bigomba kugenda. Wagira icyo bivugaho 6B yo kugira ngo dusoze? Icyo nabivugaho ni uko nyine kuko umushyikirano ukurikije uko bawuvugaga mbere, nibyo na Emerenide yatekerezaga. Uko babivugaga n'uko bikorwa ngo biratandukanye. Ikindi noneho uko bivugwa mu magambo n'uko biri mu mikorere cyangwa mu bikorwa nanone biratandukanye. Naho ku byerekeranye nakomeje nkurikirana mbese uko berekana ko ngo abaturage bariho batanga ibitekerezo byabo mu mushyikirano ngo bakoresheje ikoranabuhanga. Nagiye mbireba kuri za internet aho babyoherezaga,
ngo bariho barakoresha za videwo, bari kuri za videwo ngo mu ntara zitandukanye, intara ngo za Nyamasheke, Musanze, Nyaruguru, Gatsibo, ngo na Petit Stade ya Gasabo, ngo bariho baratanga ibitekerezo bakoresheje nyine ikoranabuhanga. Biriya nabyo uko bimeze, nkurikije abantu twagiye tubaza, abatanga ibitekerezo ni abantu baba barobanuwe, bagahabwa n'ibikoresho byangombwa kugira ngo koko ku isaha iyi n'iyi baze guhamagara, noneho abantu bagire ibyo basoma byabanje guhabwa umugisha. N'abandi rero baba bagiye muri uriya mushyikirano, iyo umuntu ashatse kuvuga ngo arafata ijambo atari muri gahunda yagenwe ntaryo bamuha. Aramutse anarifashe bahita barimwambura. Naguciye mu buryo uvuga rwose, reka nkwereke. Narebye nk'aho muri Nyaruguru. Yego. Babwira umuntu ngo navuge. Icyakora ibyuma byabo uyu munsi byakoraga neza, si nk'umushyikirano ishize rwose aho tugira icyo dushima. Tekinoloji yakoraga neza muri rusange, n'amashusho agaragara neza cyane, si nko mu mishyikirano ishize. Noneho rero nk'aho ngaho muri Nyaruguru ikintu nabonye bahamagaye umuntu, ndumva yari umudamu, arangije nahamagara abantu areba muri sale ngo ntimurenze babiri, akiyerutsa ukabona nyine abagomba guhamagarwa baraje. Ikindi kintu mbere abagomba kuvuga abantu bagahita bazira rimwe bagakora animation, ibintu byize byerekana ko bitoje, byerekana ko bari bazi icyo bagomba gukora. Umunota umwe wa animation bati turaba ngaba bakivuga bose bahagurikira bakongera birege uko nabibonye ni nk'imihigo y'abidishyi. Ni abantu babidishyi nyine baza gukoma yombi, ariko bakaba barabyitoje mekanike bajya muri za baba barabyitoje, bakabwirwa n'amagambo ngo y'isanganyamatsiko baza kwibandaho, ku buryo buri wese wumva ibyo ngibyo avuga. Bikaba bigaragara nyine ko abantu baba babitojwe kugira ngo babitange muri ubwo buryo. Uwo mushyikirano rero n'uwo batavuga rumwe, ugashyikirana n'uwo mufite ibyo munyuranyaho, kugira ngo muri wa mushyikirano have ibiganiro bishobora gutuma mubona inzira yo kugira ngo murusheho cyangwa mwatahiriza umugozi umwe, cyangwa se munubahane muri uko kunyuranya kwanyu. Ariko rero umushyikirano nabonye ari umushyikirano w'abidishyi. Ni abantu bavuga rumwe, batera nyine bikiriza imwe, bakabyina kimwe badasobanya. Nta kintu cyo gusobanya cyabaye, nta gishobora kubaho, nta cyabaho. Byabagaho mu mishyikirano gatoya ukabona harimo ibyo ubu basigaye bakora imyitozo y'ikinamico mu by'ukuri. Nagiye ndeba wa mugani kuko nanjye ndagira ushime ko ibyuma byagaragaraga neza. Nagiye ndeba abantu hirya no hino uko byagendaga, babonaga ari ukuntu byakorwaga kimwe, bigatangizwa kimwe, bikarangira kimwe rwose. Gusobanura byo ntibyashobokaga. Naho ibyerekeranye na Kagame ku magambo avuga, kuko ijambo yavuze ari muri iriya kongere ya FPR Inkotanyi ryo kunnyega, ndetse no kongera gushimangira no kongera kwemeza ko uriya mwari Diane Rwigara ko afungiye impamvu za politiki. Yavuga turiya yataye umurongo nyine, abantu baramushutse, none yagiye kota umuriro muri gereza. Birumvikana ko bya bindi byose bamushinjaga arabihanaguye, yerekanye ko yazize politiki, ko yazize ko yashatse kwiyamamaza, ko yazize ko yavuze ibitagenda mu gihugu. Ikindi rero noneho icyo navuga kuri ayo madisikuru Kagame yavuze ejo bundi, niyo yavuze mu mushyikirano, usanga bose ubona atari umuntu umwe. Ntabwo uvuga uti dore uyu muntu umurongo w'ibitekerezo bye nguyu, nka kwa kuri umuntu avuga ati umuyobozi kanaka, umurideri kanaka, dore ibyo aharanira, ku buryo ukurikira amadisikuru ukabibona.
ukavuga uti uyu muntu yari afite umurongo nguyu, ntabwo umurongo wawukurikira ngo uwubone, ubona ari umurongo ucikagurika. Ibyo avuze ubu n'ibyo avuga ejo bundi biba bitandukanye neza neza. Ikindi noneho nyine wagira ngo ko umuntu ahindura imyenda ari nako n'imvugo ihinduka. Ndumva aribyo navuga bana Yozefu Ngarambe. reka dusoze aravugwa ntareka nyine uwavuga ayiya Repubulika ya kabiri namba 2 nimero 2 ntabwo yarangiza. Tuzakomeza 6 tuzakomeza rwose. Nagira ngo dushimire abakomeje kudutega amatwi, tubizeza rwose ko atari kwicara gusa ngo tuvuge uwibwiriya ngoma, tunakora uko dushoboye kose tukayirwanya mu rwego rwa diplomasi, mu rwego rw'ubukangurambaga, mu rwego rwose rushoboka, kuko amaherezo ingoma nk'iyi ngiyi nk'uko twakomeje kuyivuga igeze hano, igeze nk'aho igeze aha ngaha, ivangura kuriya, igasigara ikora kuriya, nayo ubwayo irisenya, igatanga icyuho, igatanga urwaho ku bayirwanya kandi barwanya, kugira ngo barwanya mu by'ukuri akarengane, barwanya ivangura, barwanya ibibi byose by'iriya ngoma. Nagira ngo rero 6 ngushimire kino kiganiro waje kumfasha, ngushimire ubusesenguzi wakoze, kuko uri umuntu uzi ino ngoma, uri umuntu ndetse wanatangiranye nayo ukakorana nayo gatoya ikakunanira, kwereka yuko mu by'ukuri yari MNDCDR bis, ikabikwereka, bityo ukavanamo akayo karenge, ariko ntutere iyo ngiyo, ugakomeza guharanira ibyo waharaniraga muri iyo myaka ya za 90, harimo no guharanira uburenganzira bw'abo ngabo baje bakumva ari abanyarwanda kurusha abandi, bakumva ko ivangura ari ivangura ryabakorwagaho gusa, mu gihe bo bibwira ko bemerewe kuvangura. Ivangura rero turarirwanya cyane, ryaba ivangura rya MNDCDR, ryaba ivangura rya FPR-DMI. Nshuti rero mwari muduteze amatwi, ikiganiro cy'uno munsi twagerageje kurebera hamwe ibya kongere ebyiri, ANC yo muri Afurika y'Epfo iri muri kongere n'ubu ngubu imaze kugera ku byemezo bikomeye, kongere nyayo, mu gihe FPR-DMI irangije ingirwa kongere mu by'ukuri y'abaringa, ishimangira yuko ari ingoma y'abidishyi, ishimangira yuko u Rwanda ari nka Korea yo mu majyaruguru. Muraraharyana rero nshuti mwari muduteze amatwi, aho bwije naho